niwo umwamikazi wari utsize ku ngoma y'ubwami bw'ubwongereza kuva bubayeho yimitswe afite imyaka makumyabiri n'itanu yayoboye imyaka mirongo irindwi yose yavutse igihumbi kimwe magana cyenda na makumyabiri n'itandatu atabarutse mu bihumbi bibiri na makumyabiri na bibiri umwamikazi elizabeth inkuru ye y'uko yatabarutse yatangajwe n'ikinyamakuru bbc cyo mu bwongereza bivugwa ko yakoresheje igihe cye neza mu buyobozi mu kuyobora icyo gihugu nk'umwami kazi ahantu habaga ibibazo yarahagaragaraga ahiye ibyishimo naho akahagaragara ni umwami kazi ukunzwe uri umusitari mu bihe bye yakunzwe na bose abagabo abagore abasore inkumi yarakunzwe ariko inkuru y'inchamugongo yumvikanye uyu munsi kugitangaza makuru ca bibici yuko umwamikazi aratabarutse yaramaze gihe ubuzima bwe bumeze nabi bushidikanwaho ajya hirya no hino kwivuza atabarukiye mu gihugu cya ecorse muri balmoral muziko mu bwongereza minisitiri w'intebe yagombaga kwimikwa kandi mu busanzwe yagombaga kwimikwa muri londire ariko kubera ubuzima bwa elizabeth umwami kazi w'ubwongereza ntabwo bwari bumeze neza byabaye ngombwa ko umwami kazi afungurira amarembo minisitire w'intebe mushya kugira ngo ajye guhabwa umugisha no kumwimika ku mugaragaro mu nzu iwe aho yari arwariye byatangiye nk'ibihuha ariko bamaze kubitangaza abayobozi bakuru b'ibindi bihugu batangira gutangaza ama amamesaje atangira gucicikana ku mbuga nkoranyambaga zo gutanga kondoleyanse ku muryango we no ku gihugu muri rusange nibwo abantu batangiye kubyemera ko iyo nkuru y'incamugongo ari nyayo resting peace elizabeth bbc imaze gutangaza iryo nkuru y'incamugongo ako kanya amabara yayo yahise ahinduka amabara ho kugira ngo habe umutuku n'umweru yayisaba umukara n'umweru kandi mwibuke ko n'icyo kinyamakuru ari cy'umwami kazi abantu bahise batangira ikiriyo bamwe bajya mu rugo iwe abandi bamusanga aho yararwariye ubu aka kanya turi kuvugana umuhungu we shahre niwe ubaye umwami w'ubwongereza abantu bari kumusengera n'igihugu cyose kiri kumunamira amabendera yahise amanurwa ako kanya indirimbo yubahiriza igihugu yahise icuranga